twongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Health Zone Show. Mukomeza kutugaragariza urukundo rudasanzwe, turabashimira kandi turabakunda. Turabazirikana niyo mpamvu tubifuriza kugira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Twicaye hano rero ntibisanzwe, muratubona tuje kubagezaho ikiganiro kidasanzwe. Ibi ngibi tuzajya tubikora kenshi kugira ngo dusubize ibyifuzo byanyu mwagiye mutugezaho. Nihuse rero ngiye gusubiza igitekerezo cyangwa icyifuzo cy'umukunzi wacu kuri Health Zone Show. Yaratwandikiye ngo atubaza ngo ese muganga nakora iki kugira ngo mpangane na hangover, cyangwa se mu yandi magambo ati nakora iki kugira ngo ntsinde hangover igihe namuye agacupa. Turamusubiza, yarakoze kutwandikira. Gusa tutaramusubiza nagira ngo mbangire icyo mbabwira. Mu by'ukuri inzoga ntabwo ari nziza ku buzima, niyo mpamvu icyo twita hangover ni ingaruka ziba zabayeho bitewe n'uko umubiri wakiriye za nzoga banyweye. Niyo mpamvu rero atari byiza kunywa inzoga zikurusha ubushobozi. Ntabwo ari byiza yuko icupa ryakuganza, ntabwo ari byiza yuko inzoga wiguriye amafaranga yawe yagutesha ikuzo ngo wandagare, abantu bagende bakubona ugwirirana mu nzira, kandi mu by'ukuri uri wa muntu wiyubashye abantu bemera. Rero nk'urubyiruko cyane cyane imbaraga z'igihugu kandi zubaka vuba, niyo mpamvu tubashishikariza kugira ngo tuyoboke gahunda ya tumweles, kunywa inzoga ariko mu by'ukuri ntikuganze. Gahunda rero ya tumweles ni programu yaguye twashyiriweho na Minisiteri y'Ubuzima, igamije kugira ngo itwibutse yuko nk'abajene tudakwiye kunywa ngo duheranwe n'ibisindisha, kandi mu by'ukuri iterambere u Rwanda twifuza ari twebwe tugomba kurugiramo uruhare. Nk'urubyiruko rero ndabashishikariza kunywa mu rugero, mukanywa inzoga nkeya ntizibaganze. Ikintu cya mbere rero twasubiza umukunzi wacu watwandikiye adusaba kugira ngo tuzamuganirize ku byo yakora igihe ari muri hangover. Ikintu cya mbere cy'ingenzi ugomba kuzirikana uri muri hangover ni ukugomba kunywa amazi. Amazi ni ingenzi, amazi umubiri wacu urayakeneye. Kandi buri ikintu tutajya tumenya ni uko inzoga zikamura umubiri wacu, icyo twita dehydration. Inzoga ziragenda zigakamura umubiri wacu ugakamuka, ku buryo umuntu asigara mu by'ukuri amazi yari afite mu mubiri yagabanutse, byatewe na za alukoro umuntu aba yanyweye mu nzoga. Ayo mazi rero ikintu agufasha gusimbura ya mazi yatakaye igihe wajyaga kwihagarika inshuro nyinshi. Amazi rero agufasha kugira ngo asimbure bya bindi watakaje, impyiko zawe zize kubona uko ziyungurura neza. Ikintu cya kabiri twasubiza umukunzi wacu ni uko buriya igihe uri muri hangover uba ukeneye ifunguro rihagije. Buriya ni na bibi kunywa utariye, kubera yuko za nzoga iyo zigeze mu nda zigasanga nta kintu kirimo. Inzoga buriya ni umuriro, hari ziba zifite volute iri hejuru cyane. Niyo mpamvu ari byiza kugira ngo igihe unyweye inzoga wibuke no kurya, kugira ngo inzoga zitaza kuguca intege, inzoga zitaza kukwangiza cyane, kubera yuko nta kintu kiri mu nda. Inzoga zifite alukoro nyinshi cyane, ya alukoro yangiza umubiri, hahandi yanyuze niba mu muhogo, mu gifu, mu mara, za nzoga wanyweye zirahangiza. Niyo mpamvu rero ari byiza kugira ngo ufate ifunguro rihagije, ndetse kandi ifunguro ryuzuye, indyo yuzuye, kugira ngo
bya bindi byatakariye muri za nzoga umubiri wongere kubigarura binyuze mu ifunguro. Iryo funguro rero tuvuga rigomba kuba rikubiye mu mafunguro atatu, ibyiciro bitatu: ibirinda indwara, ibyubaka umubiri ndetse n'ibitera imbaraga. Ikintu cya gatatu rero tugiye kubwira umukunzi wacu agomba gukurikiza igihe ari muri hangover ni ukwirinda kwivurisha hangover izindi nzoga. Turasaba umukunzi, abakunzi bacu, nta muntu ntekereza ko uyu munsi ukurikira Health Zone Show wagakwiye kuba aganzwa n'icyo kunywa. Ntabwo wafata amafaranga yawe wakuye mu mufuka ugende uyagura icyo kunywa hanyuma ukize kugutamaza. Nguri kure mu icupa nawe riza kugira gute kugutesha ikuzo mu bagabo. Niyo mpamvu rero atari byiza kuba wanyweye inzoga ngo wongere n'izindi, kubera yuko niwongeramo izindi noneho wa mubiri nk'uko natangiye mbikubwira uratakaza amazi menshi cyane, umubiri wawe ube dehydrated, ube deshydrated, kubera yuko watakaje amazi menshi. Ndetse buriya inzoga mu buryo bwa metabolisme cyangwa igogora biragora umubiri ukoresha imbaraga nyinshi cyane kugira ngo ubashe kugogora za nzoga wanyweye. Nk'izo mbaraga rero umubiri ukoresha nyinshi cyane babisaba kugira ngo uze kuzisimbuza cyacyo kurya maze kukubwira gikomeye. Ariko mbibutsa yuko kunywa res ari ingenzi. Ikintu cya kane nabwira umukunzi wacu watwandikiye ndetse n'abakunzi bacu bakomeza kudukurikira kuri Health Zone Show, nanashimira abantu bamaze gukora subscribe kuri Health Zone Show, nuko mu gihe wumva uri kuribwa cyane, mu gihe wumva umutwe wamenaguritse, mu gihe wumva uribwa mu ngingo, hari ubwo ushobora gufata umuti ukugabanyiriza uburibwe. Ushobora gufata paracetamol, ushobora gufata ibuprofen, ariko mu by'ukuri nabwo ukabyitondera, kubera yuko hari ubwo umubiri waba watakaje imbaraga nyinshi cyane wakongeramo imiti buri inzoga zi kugira ngo zibashe guhi. Iyo zigeze mu mubiri zitunganywa n'umwijima, ibyo twita metabolism. Iyo metabolism rero ikorwa n'umwijima, iyo wongeyemo imiti iremereye hari ubwo umwijima uremererwa ukananirwa cyane. Niyo mpamvu ari byiza igihe wumva utameze neza kuba wafata akanini kakugabanyiriza uwo mutwe cyangwa ayo mavunane, ariko ntunywe imiti myinshi cyane. Ikintu cya gatanu nabwira umukunzi wacu watwandikiye nuko igihe wumva uri muri hangover ukumva utameze neza, kugira ngo iyo hangover itaza kubangamira indi mirimo cyangwa uze kubangamira umukoresha wawe cyangwa ibyo wakoraga serivisi watangaga zikaza gukomwa mu nkokora na ya hangover, ni byiza yuko wafata ikiruhuko ukaruhuka. Kuryama ukaruhuka, umubiri ukongera ugatora agatege, ubwonko bukongera bugasubira ku murongo, nabyo ni iby'ingenzi. Kintu cya gatandatu twabwira umukunzi wacu nuko buriya igihe wanyweye inzoga nyinshi cyane hari abantu banywa inzoga zikaba zabatera isesemi, akumva afite agasesemi, akumva ntamerewe neza mu nda. Reka nkubwire yuko tangawizi buriya ari ingenzi ku muntu ufite isesemi. Igihe wumva utameze neza, igihe wumva ufite akantu k'agasesemi muri wowe, kunywa agacyayi karimo tangawizi byagufasha kongera kugarura agatege ndetse umubiri wawe ukamera neza n'isesemi ndetse igashira. Nk'uko nabibabwiye rero, iyo turi kwita cyane cyane ku muntu uri muri hangover, mu by'ukuri tumureba mu buryo bwagutse. Inzoga kuri twebwe tuzifata nk'uburozi, kubera yuko zirakarishye cyane. Hari abantu batamenya kwikontrola ku nzoga, bakanywa inzoga nyinshi cyane zifite amavolute menshi, ndetse ugasanga umubiri wabo ntuzishoboye, kugeza ubwo batakaza ibintu byinshi cyane mu mubiri wabo: amavitamine, imyunyu ngugu,
ibyo nakita ama minerals nibyo niyo myunyungugu nayo ndababwira, ndetse ama proteins akahangirikira kubera yuko za nzoga ziremereye. Ni byiza yuko igihe watakaje amazi menshi cyane, igihe wagize ka diare, hari n'abantu babantu banywa inzoga bakagira diare, ni byiza yuko wafata n'utunini twa vitamine B, B complex, tukagufasha kugira ngo wongere kugarura ayo ma vitamine ya B watakaje. Ikintu cya munani nabwira umukunzi wacu ari nacyo cya nyuma, nuko buriya ugomba gukora ka siporo. Ka siporo ni ingenzi, uko unywa inzoga niko zigutera amavunane, ariko iyo ukoze ka siporo umubiri urongera ukarambuka, umubiri urongera ukisubiza, umubiri urongera ugatora agatege ku buryo wongera kuba fit mu gihe gitoya, hanyuma ukongera ugasubukura imirimo yawe, ugasubira mu kazi, ugasubira gutanga serivisi, ndetse no mu buzima busanzwe ntukomeze kuryamira cyangwa se inzoga ziguherane. Nsoza ikiganiro cyacu rero nanashimira umukunzi wacu watwandikiye. Mu by'ukuri ibi ngibi aba ari byiza kuko bifasha n'abandi bantu kuba bakuramo ubundi bumenyi, bakirinda ndetse bakanamenyesha n'inshuti zabo, ntabwo aba ari uba wibarije wenyine. Niyo mpamvu tumushimiye kugira ngo yumve yuko yakoze igikorwa cy'ubutwari, atari wibarije gusa, yabarije abaturarwanda ndetse n'abandi bantu badukunda bakurikira ikiganiro cyacu cya Health Zone Show. Reka runtuze ikiganiro bifuriza kongera kugira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Nshimira abantu bose bakoze subscribe kuri Health Zone Show, ni byiza, ni by'ingenzi, mukomeze mudukurikire. Nawe niba utaragikora ukore subscribe, hanyuma tujye dukomeza kubana, ukurikire ibiganiro byacu nta na kimwe kigucitse. Ndetse kandi niba hari n'ibindi biganiro byaba byaragucitse utaba warabonye, ushobora gusubira inyuma muri video zatambutse ukongera ukareba ukiyungura ubwenge. Reka mbashimire rero, ngiye nk'uko bisanzwe nitwa Igiraneza Fiacre, ni njye muganga ukugezaho ikiganiro gitambuka kuri Health Zone Show. Amahoro y'Imana nabane namwe, murakoze cyane.